Ndagushimiye nkwifurije kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe udahwema kubana n'umuco wacu TV. Genda umushakamba Maurice, turi ku itariki ya 27 z'ukwezi kwa 10 2024. Tuje mu makuru yacu yo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Wari kale intare za Sarambwe zirigiye kwikoza ziri kwikozaho imitwe y'intoki, reka mvuge gutyo kuko nibwo buryo bwiza. Atari ukuvuga ngo ni Walikale kwinjira muri Walikale kuko yinjiyemo murabizi, ahubwo kugera kuri Walikale muri centre headquarter ya Walikale ya province ya territoire ya Walikale ndetse no kuri Pinga yo rwose harabura umwanya mutoya. Nimugoroba nabwiye ko bari kurwana amabomba akajya kubita muri Pinga rwa muri Pinga bitewe naho intare za Sarambwe ziri. Bazaniye ikarita iri bubasobanurire turebe ibice mu bya movement rwa tureba aho bari kurwanira naho basigaje gufata. Ese koko byari bikwiye ko mu ventura yinjira muri Walikale dukurikije iyo karita ibyo itwereka? Urasanga ari ukuri, urahita unakurira ingofero umugaba mukuru w'ingabo za M23 AFC ARC Armée Révolutionnaire Congolaise, kuko nureba ukuntu bagiye bazenguruka bagasiga ka Walikale hagati ari barimo bagenda basunika. Ni ukuvuga ngo ntiyajya iburyo ntiyajya ibumoso, arajya hamwe asange ni muri Rucuru, ajya ahandi asange ni muri Masisi. Intare za Sarambwe zirahari, umwanzi bari kumushorera gutyo, bari kumushorera bajyana yakata gutya akabageze muri za Rubero aho M23 iri. Ni ukuvuga ngo nyine umwanzi yakubiswe bikomeye cyane. Turareba nyine ibice M23 yafashe naho igeze, ni ibintu birabyigaragaza kuri iyo karita tugiye kugenderaho muri iki kiganiro cyacu. Ariko nanone abo ofisiye abasirikare bakuru Kinshasa ari kubahiriza amategeko ya Kinshasa ntari kubahirizwa, bari kugera kuri tere bareba mapu bakanga kurwana bagasubira inyuma. Ayo ni amakuru ari kwemezwa na Monisco n'amakuru ari kwemezwa n'ubutasi bwa Kinshasa. Bari kuhita basubira inyuma bakirukanka bitewe n'uko bagiye bakomeza barwanira kurwanira imijyi za Kanyabayonga, kwifuza kuza kwirunda kuri Goma, ariko bakirengagiza ko hari ahandi. Ahubwo intare za Sarambwe zifu uzo zibatega gatego zigenda zibagota batazi ko zishaka kuzabakubitira rimwe zihita zikuramo n'ahandi, ubundi zikagira igihugu kirambuye kandi kinini. Nase Walikale ni bamaze kwitakaza, intare za Sarambwe zikaba zifite Masisi 90%, zikaba zifite Rucuru 100%, zikaba zifite Rubero 50%, wenda reka mvuge 50%. Rero no nuza iyi Walikale yo iraba ari 100%, bitewe n'uko uburyo nyine n'ugusunika n'ahantu. Kandi abasesenguzi bagiye babitubwira, yaba Sentama uhazi, yaba umuvandimwe Olivier tujya tukorana hano, bavuze ko intambara ya Walikale zirukanka. Nibyo koko intambara ya Walikale irimo kwirukanka kandi ni ngombwa. Tugufitiye video kandi yo mu mujyi wa Kicanga, ureba ukuntu ubwiza n'ubutohagire bwa Kicanga buryo iryoshye. Nitubura kugaruka no ku yandi makuru agiye atandukanye kuri afitanye isano n'iyi ntambara, tureba uko ibintu bihagaze. Ariko icy'ingenzi ni uko ibintu ari amahoro 100% ku ruhande rwa M23, ku mwanzi we arabogoza ndetse azakomeza anabogoze ibihe byose kugeza Kisekedi yemeye ko arushwa ubuhanga, arushwa technique na technologie, arushwa buri kimwe cyose. Ndagushimiye rero, turi kumwe na muganga Damas Micomyiza. Ni Damas Micomyiza. Inkuru nziza cyangwa amakuru mafitiye ni ubuvuzi bwa Chinese medicine, by'umwihariko twabumbiye mu kigo cya Prime Hub Clinic. Turabamenyesha rero ko ari byiza kugana serivisi zacu, aho tubafasha ku burwayi bwose bunyuranye, indwara z'imyororokere, indwara z'amagufa, indwara z'umutima n'imihoro y'amaraso, diyabete, indwara z'ubwonko, indwara z'ubuhumekero, indwara z'igogora, amibe, igifu, amara, hemoroide n'ubundi burwayi bwose bunyuranye tutabashe kuvuga. Icyo tuguma musabwa ni ugukoresha ibizamini ahantu hanyuranye, tukamenya neza uko ubwo buzima buhagaze, tukabagira inama dushingiye ku bizamini mwakoresheje bijyanye n'uburwayi mufite bunyuranye, tukamenya regime zabugenewe kuko turazifite, dufite n'abahanga babugenewe kubagira inama no kubamenyera regime, nazo zikabafasha kubavura ubwo burwayi no kugira ubuzima bwiza. Ikindi rero natwe twibandaho cyane cyane dutandukanye n'abandi, uretse iyo regime haniyongeraho n'imiti ikozwe mu bimera, aba ari ibinini
ni ibinine ariko bikozwe mu bimera byakozwe n'itsinda ry'abashinwa babitegura mu nganda. Ibi binini bivura ariko bikozwe mu bimera. Abantu muri USA, muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika twashyizemo imbaraga stock ziriyo kuko bari mu Rwanda, by'umwihariko abegereye umujyi wa Gisenyi. Ni ku muhanda w'amadepo munsi yahoze gare, ukimanuka mu tuyira turi hafi aho ngaho cyangwa ukaduhamagara bikaba byiza. Hari etaje mu nini mu farumasi ya Seje niho dukorera. Naho mu mujyi wa Kigali ni ku muhanda ujya 12 munsi ya hari isoko rya Kimironko. Ikarita yacu tugiye gushingiraho ikiganiro ni iyi ngiyi. Nk'uko uyibona, ni ikarita igaragaza ibice bitandukanye. Hari akadomo gatukura kagaragaza ahantu hari centre cyangwa se hari zone runaka, hari n'izina, ariko hakaba umurongo wa orange utambitse ugaragaza aho imirwano iri uyu munsi n'ukuntu M23 irimo igenda. Ariko nanone hakagaragara nanone iyi karita ikongera ikatugaragariza utudomo tw'icyatsi, utudomo tw'icyatsi tugaragaza aho M23 wa urugendo rwayo kuva Karembe kugeza ahitwa Bulayi iri uyu munsi. Bulayi na Peti, urebye niho navuga iri aho ngaho hagati ya Bulayi na Peti, ni hafi cyane ya Pinga. Wava Pinga ukahita ugera kuri Buwarikare zone. Ibyo ngibyo rero bikagaragaza ko intare za Sarambwe zateguye neza. Impamvu nahisemo ko tugendera kuri iyi karita nuko hari ibintu igaragaza. Turaza kureba ahantu hari akantu bitewe n'amazone akomeye, akantu bagiye bakora nka rectangle. Rectangle n'urukiramende, ariko karimo mweso, kakabamo kingi, kakabamo na kanyabayonga. Nureba iyi karita neza urahita ubibona. Karimo mweso, kingi na kanyabayonga. Iyi kingi nkuko ubibona ni muri Masisi hafi na Sake. Kubera ko ahantu henshi tuzi cyane hafi ya twese tuzi Goma na Sake, kuko ari ahantu hakomeye cyane muri Kivu y'Amajyaruguru. Nituza kureba rero, turaza kureba Goma ahiri here hasa aho Goma iri, tuzamuke tugere Sake. Nugera Sake nkuko abahazi batubusobanurira bavuga ko imihanda iticikamo kabiri, umwe ukagana Mushaki undi ukagana Kimoka. Ahangaha umuhanda udahari nuwuhe batashyizeho mu muhanda ugana Kivu y'Amajyepfo wa undi ujya Minova. Uyu muhanda ugana Mushaki uhita ukomeza ushamikiraho undi ujya Karuba ukagera Rubaya, ariko ukaba ushamikiyeho undi uva Mushaki Matanda ugahurira na undi wa Rubaya ahitwa Bihambwe. Murahabona ugakomeza Gatare, Rusheberi, Masisi, ndakeka zone Nyabyondo, Rukweti. Iyi Rukweti nubwo mu minsi yashize numvishe ngo intare za Sarambwe zarahageze nkuko Senama yabitubwiye, ariko nusubira inyuma Nyabyondo M23 ntihari, Masisi zone ntayihari, ariko Rusheberi mwagiye mwumva ko intare za Sarambwe zagiye zihagera nubwo zagiye zisubira inyuma na za Gatare, ariko bagenda babakubita bahari badahari. Nuvuga ngo hari intare za Sarambwe niko twavuga, umwanza hari adahari. Nitugaruka Sake turi bujye Kimoka, tujye Kingi, tujye Kirorirwe, ariyo Kirorirwe ishomishamikiyeho umuhanda ujya Rushinga. Turigarukira Kirorirwe tumanuke Gicanga. Gicanga ishamikiyeho umuhanda ujya Kibarizo, ugashamikiraho ugakomeza Kirumbu, ugakomeza Mpati, ugakomeza Nyange. Aho ngaho hari M23. Urabona ko Nyange Mpati hari opposite cyangwa se hateganye na ya Karembe yo muri Buwarikare, ya Bitongi, ya Malemo, ya Minzenze, ya Meti ukomeza. Ibi birakwereka ubuhanga bw'intare za Sarambwe mu gutegura urugamba. Reka tuze noneho tugaruke Gicanga.
aha gishanga nuhavuraja mweso nuva mweso umuhanda urakatamo kabiri umwe ukomeze gashuga murabizi ntambara za gashuga abateraga gashuga bagavuye kalembe bakaza gutera gashuga bashaka kototera mweso nakicanga ibyo murabyumva ariko ntare za sarambwe zarabakubise zibakubitira gashuga zibambutsa karembe barakomeza hahandi urugamba ruri aho fro y'urugamba rikano kanya reka tugaruka imweso gato nitugaruka imweso turasanga wa muhanda wundi ukatiye iburyo bwanje turasanga gatsiro gihondo uhita ugera he nyanzare aho ni muri rucuru gatsiro gihondo nyanzare wajya muri rucuru washaka nyanzara ugasubira gasa n'usubira inyuma gato ukajya bambo ugakomeza kibirize nkuko ikarita ibikwereka ariko nanone tuhagaze hariya nyanzare usubiye inyuma gatoya ugana iburyo ibumoso nako uragera kinyabwitsi ukahita ugera gashuka ahangaha intare za sarambwe zirahatekanishije uri nyanzare wakomeza ya nzira intare za sarambwe zanyuzemo zigana Kanyabayonga muribuka nyanzare zisenyera FDLR perezida wa FDLR Victoire Rumuri agatwarwa mu ngo byirukana bamwirukanza yuvuye nyanzare ujya Kikuku Kiala Mirangi za Mirangi murazizi mu ntambara zaho ndetse na n'umusaza Colonel Nsabimana haraganiriza abaturage ibyo byose murabyibuka twagiye tubibagezaho wava Mirangi ugakomeza Birundure Kanyabayonga Centre ukawagezeyo izo za Kanyabayonga iyo hijya ni mu birindiro ni mu batware intare za sarambwe reka tugaruke nyanzare ho gatoya nitugaruka nyanzare turi bugaruke tugeza kinyabwitsi twongere tugaruke gashuga twavugaga nugera gashuga uragera Kalembe Kalembe rero nukomeza iburyo bwawe urasanga Bitenge ukomeze ihura aho hose mu mwatwara habwiye ko intereza sarambwe zahafashe Mitenge ihura ikobo niba tugeze hano ihura ikobo intereza sarambwe zaragiye zitaragiyeyo byo si kibazo ariko urabona ko ikobo iri hafi cyane na kateku miriki luofu miriki luofu intereza sarambwe zigeze gute zirahari izi ziri ihura zakomeza zigashorera abari miriki nabo bakamanuka ubundi umwanzi nawe agakubitirwa hamwe niyo mpamvu uri kubwira ngo uwateguye uru rugamba usibye kugira gutyo ukamukurira ingofero ukamuha icyubahiro ukamuha saluti rwose mukwiye nta kindi makenga mu mutinye kabisa uyu musaza arakaze makenga bodwe byamungu Bernard na general undi Gaceri ndetse na brigadier general Mboneza abo ba general b'intare za sarambwe mu batinyi wajya none kuri ba koloneli naho kahita uvuga uti ndemeye by'umwihariko nzenze mu rwego rw'ubutasi intare za sarambwe zifite abasirikare ikindi ni iwabo barahakuriye barahabaye ntango bashobora ntawabaza ntambaye dukomeze nkuko nabikubwiye nureba Kalembe ukajya ibumoso urahita ubona mati intare za sarambwe zirahari nureba Bitongi ukajya ibumoso urabona Nyange intare za sarambwe zirahari ni ukuvuga ngo zazindi ziri Nyange rero zigiye kuhita zikubita n'iziri za Gatare Rushebere bakubite bajye Masisi zone bakubite umwanzi bamumanure Nyabyondo bamukubitire hamwe bamumanure Rukweti paka yirukanyire warikare kuri yakote ya warikare naho barimo basunika Bitongi barahari maremo barahari minzenzi intare zirahari mpeti intare zirahari na birayi no kuvuga ngo niba kubita bazasunikira rimwe ubwo tuhita tujya nanone ibumoso iburyo bwacu tujye hakujya ya za maremo na Bitongi duhereye ihura turahita tusanga ikobo ukumbirwa yibukumbirwa intare za sarambwe numva iyi ahantu narahumvishe niba kubita rukumbirwa bazahita babajyana Rusamambo Rusamambo niba bakubitire niba barimo kubaganisha yo baba ndi bari ruwofu
bitureba ku ikarita usimbuke usamambu ugani buryo bwayo narukumbirwa urabona kanune kateku miriki na ruofu baba ndi bari za miriki ruofu nabo barahita bamanuka bakubita bari pita kongo niba kubita bari pita kongo na kanume n'ahandi bakubise bakunuga ngo nugushoreza rimwe bakubita bahita babagwisha ndakeka hariya bazahita babagwisha muri chopo bagana za Kisangani ubundi basunikira umwanzi higiyo ngiyo za Kisangani ni kwa bananga abakadaba hari ni benshi umwanzi azahakubitirwa yumirwe ibi nagira nkwere ku buryo ki bari gushorera umwanzi urebe ukuntu operasiyo yateguwe neza ari nabyo biri gutuma umusirikare wese uri kuva Kinshasa duhereye kuri Chiko Chitambwe General Chiko Chitambwe ejo baramwohereje yarahageze nako amaze iminsi yoherejwe yarahageze abona atarwana asubira inyuma yirukanga aravuga ati umva umuriro w'intare za Sarambwe ndawuze narawuriye Kanyabayonga narawuriye Pinga narawuriye ahantu hose narawuriye muri za Kibumba narawuriye Rumangabo narawuriye ahantu henshi ati rwose ahangaha nabwo nahitereza kuko barabona uburyo bazengurutswe uburyo ahantu hose nyine bari bameze nk'agati kari hagati y'inyanja bakabona usibye umusazi niwe wajya ahantu hatinyitse nk'ari yariho wazarendo ziri kwiyahura ngira ngo iyi karita iberetse uko ibintu bimeze hari M23 mwahabonye aho M23 igeze mu ntambara nshyashya yaturutse hakarembe ikubita amatengi za mukihura ubwo na Karongi iri hafi irangije iramanuka bitongi ikomeza Malemo ikomeza Minzenze ikomeza Peti na Bulayi nahoze numva na bya bitangaza makuru bitemera M23 byahoze bibitangaza za RFI na za zindi amafaranga Kinshasa yabahaye umenya ashizemo ubu rero amakuru ari kwemeza ko amakuru ava kuri suruse ziva muri MONUSCO aremeza ko abasirikare ba FARDC bari koherezwa muri tete kwa raya wari kare bari kwanga kurwana na M23 abo ofisiye bose boherejwe n'amahoda yari gutangwa turutse Kinshasa bari kuyabwira bati aho tinyo atuma ikigogi ntabwo tugiye kuba ikigogi ngo dupfira hangaha intare za Sarambwe zadufashe zatuzengurutse ziradufite ijana ku ijana bakabona rero batakomeza kurega gatuza niba rero amakuru ava muri MONUSCO amakuru ava muri FARDC n'ahandi ari kwemeza yuko nta kindi gisigaye usibye kwanga kurwana bitewe n'uko ahandi hose badahari ndetse ni n'amakuru aturuka mu butasi bwa FARDC ikigo cyitwa DEMIAP nabo bari kwemeza ko kurwana muri warikare byananiranye ariyo mpamvu induru bayihaye umuntu mu makuru rero ahari aturuka za Karembe cyangwa se muri biriya bice birimo imirwano nuko uwitwa Kapiteni Mbengwa no mu FDLR wihinduye mu FARDC yafashwe rwa mikono intare za Sarambwe zikaba zamutaye kwa Kajwiga yafatanwe n'abandi basirikare 12 n'utubunda twari bafite ubundi barazingazinga bajyana muri kasho ya M23 nuko M23 yubahiriza amategeko mpuzamahanga ariko ubundi ndakubwiza ukuri izi matekwa rwose bakagiye bazihambira bagashumika zikugwa mu nzira ariko nyine yubahiriza amategeko mpuzamahanga uburenganzira bwa muntu nubwo baba rya ruswa bitwa Human Rights Watch n'abandi badahwema kusebya M23 ariko turabizi niba ab'u Rwanda rugaragaza imutogo baza bavuga bati M23 yaradutabaye ifite icyo bisobanuye ntabwo kubica byari bibananiye ahubwo nuko iza agaciro k'uburenganzira bwa muntu icyari kigoranye nk'uko abasesenguzi babyemeza muri warikare yari Karembe kandi yarafashwe
niba yaramaze gufatwa rero warikare iri mu maboko ya intare za Sarambe. Ari amashyamba yo ntibayabamo birumvikana, ari nayo mpamvu ba FARDC bari kuhagera bagahunga. Umukanya ndaza no kuganira na Sinama dukorana ikiganiro, yongera tubwire iriya warikare, twongere turebe neza uko ibintu bihagaze, duhanahana amakuru ndetse tunasesengura. Amakuru yanaremeza ko Sadeke yo yanze kujya muri warikare, irarucira rumira, irarahira, irirengira arahira iti ntabwo twajya muri warikare, tuzarwanira Goma, aho nitubona byanze tuzahita duhungira mu Rwanda bikarangira, ubundi bakadusubiza mu bihugu byacu. Ubu igitambo kiri kuba abasirikare ba Neva abadede aribo bari kujyanazwa kujyanwa za warikare, wenyine nawe urabyumva ibyabo bigiye kurangirira hariya. Kiri kuzamenya ubwenge akamanika amaboko, ubwo nawe bazashaka uburyo bamucisha muri Monisco imugezi wabo cyangwa se aguma ari imbohe kugeza igihe Neva azahindurira ibitekerezo. Intare za Sarambwe rero nkuko twabibabwiye ejo, ikompora nziza y'ubwenge yaguye muri Pinga, noneho bari Rukanga bakwira imishwaro. Ubundi ahitwa Peti nkuko twahoze tuhakweka wahabonye, ni muri akise ya Maremo, wabonye kuva Maremo ugakomeza kuri ya karita yacu, wabonye kuva Maremo ukagera Minzenze ukagera Peti na Blayi, ariho intare za Sarambwe zibereye rwose, zituje ziryamiye amajanja, abahungu bataryama, abahungu kumanywa na nijoro utatungura. FARDC ntako itagize uko yagerageje kubatungura kose, yagisanga intare za Sarambwe zimeze neza. Ikindi kintu cyabaciye intege ni ukwamburwa umusozi wa Bitongi, ubundi ngo baravuze bati ubwo tuvuye kuri Bitongi tubangira ingatamaguru, tuyabangira ingata pe, ati kuko Pinga nitwiha kuyirwanira tuzapfa, kuko twarwanira Pinga udafite uyu musozi wa Bitongi. Uko niko byagenze, M23 nayo nuko iri kwigendera gake, iyo ishaka yari kurara na Pinga rwose ngo yari kuyirarana cyangwa uyu munsi ikayifata, ariko buriya iranga guhubuka. Aba bari Bulayi cyangwa Burayi bose bahungiye muri Pinga, mu gihe abacuruzi ba Pinga bo bahungiye bahunze hakiri kare bakaza muri Masezaki cyangwa abashoboye nabo bakazajya za Goma n'ahandi. Wa mujenerali rero utaratsinda na rimwe intambara ariwe witwa Chiko, uhora atsindwa buri munsi, ubundi yagize ibyago byo guhabwa promotion akayihabwa ajya kurwana na M23 rwose. Yagize ibyago bikomeye cyane, kuko ahangaha yamusabye kurya, yamusabye kuvanga umubirizi n'umuharavumba icyarimwe ngo anywere rimwe, ariyo mpamvu buri gihe yirirwa yirukanka. Chiko rero yari yirukankiye akizwa n'amaguru n'abandi bose bari koherezwa, amakuru ari nk'uko nabikababwiye, amakuru agaragaza ko bakomeje kwirukanka no gukizwa n'amaguru. Hagati aho Kichanga imeze neza cyane, Kichanga imeze neza, ni nayo video tugiye gusorezaho nayo nyibereke, murebe ukuntu Kichanga byifashe, murebe ukuntu intare za Sarambwe zimeze neza, murebe ukuntu Kichanga yiyubakitse itakiri ya Kichanga ya kera yahoragamo ingegera na mayibobo. Ce 27 octobre 2024, nous sommes dans la cité de Kichanga, en territoire de Masisi, dans la province du Nord Kivu, une cité qui était insécurisée par le Mai Mai, les Nyatura et les FDLR avec des chefs comme Guidon, Janvier, qui endeuillaient la population jour et nuit. Aujourd'hui nous nous retrouvons dans cette cité qui est maintenant sous contrôle du M23, visiblement la population vaque librement à ses occupations grâce à la présence des soldats du M23 qui ont libéré cette cité. Kichanga est devenue une cité très calme, sans insécurité. Pas de vol ou viol, pas de coups de balle,
La population est calme et vaque librement à ses occupations depuis la prise de cette partie du territoire de Massissi par le M23. La population dort paisiblement, les militaires M23 s'entendent mieux avec la population civile, en tout cas il y a une bonne collaboration. Ici pas de tracasserie, vous pouvez vous promener avec autant d'argent que vous voulez en plein centre, personne ne va vous déranger contrairement au temps passé. Aujourd'hui, c'est l'amour et la paix qu'inspirent les habitants de cette cité. Dusoresha amakuru yacu ahangaha ndagushimiye ko wabanye n'umuco wacu TV ndagushimiye ko udahwema kubana natwe ejo ndakeka mwaragize isabato nziza kuba yizihiza icyumweru cyiza kuba kizihiza kubasenga ku cyumweru abari bagiye muri weekend kuruhuka no kuryoshya namwe twizere ko byagenze neza cyane nyagasani uwiteka komeza abane namwe abari mu mirimo abakora muri weekend namwe mugubwe neza tubifurije guhirwa muri byose kindi twageze mu mpera z'umwaka dakomeza kubifuriza umwaka mushya muhire murakoze cyane hari nabizihiza noheri na noheri nziza umwaka mushya muhire reka mbibifuriza hakiri kare kuko amatariki ahageze twageze mu kwa 11 biragaragara ko rwose umwaka ugiye kurangira neza cyane bifurije kuzahura n'ibyiza byose mu mpera z'uyu mwaka.